Hello guys, friends and family, El Shaddai's family forever and ever, amen. Twizere ko sureba ko nikoranye intro njyenyine. Watangiye. Nanjye ngiye kuvuga ngo mwe bya Watangiye. bindi, twizere ko Icara neza mumeze nyine. Ese wicaye neza. neza? Wowe tuvuga ibyo ko nicaye neza. Icara Ninduha neza. neza, ndicara Nyine. neza. Reka nkwereke ukuntu wicara. Ngaho icara. Nawe rero. Okay. Ahubwo mu kanya ndajya hasi. Twizere ko bameze neza, twizere ko Pasika yabagendekeye neza. Yesu yabazukiyemo cyangwa muracyameze uko mwari mumeze Pasika itaraba? Ntare, Pasika ni izuka rya Yesu, ni izuka rya Nyine. Yesu. Ipfa n'izuka. Ipfa n'izuka rya Yesu. Ya Kristo. ndirimbo Ujya wongeraho Kristo. Ya ndirimbo, reka mbature indirimbo yo mu izuka rya Yesu, sibyo? Mhm. Harya yitwa gute? Iyihe? Yitwa gute? Imwe imaze iminsi numva. Ah. Yitwa Ni Muzima. Hari Bye. n'iyindi, imva ye irarangaye. Yes. Imva ye Yesu. Reka ndirimbe, witse ko ari ubwo ntazi kuririmba, ariko njyewe Nyine nzaba ubwo umuhanzi. batuye imva Yesu Nyine, iraranga. Njye mbatuye Ni Muzima. Ni Muzima. By Zikama Trésor. Reka njye ndirimbe iyanjye, nawe uririmbe iyawe, sibyo? Ajya Zikama se ndayibuka. Si urirwa uyumva rata. Njyewe reka ndirimbe: imva ye irarangaye, imva ya Yesu, imva ye irarangaye, ntabwo akiri mu mva, Yarazutse. Imva ye irarangaye. Kera muri korali bajyaga banga ngo ndirimbe. Oya, muri korali za kera bahita bagira ngo Urumva? Ngimva ye Oya, irara yewe, ibyo ngibyo ni byo muri ADEPR. Ahubwo None nyine sawa sawa, nkakubwira ibyo ngiye kuvuga. Kera bajya nyine nkiririmba muri korali, ariko nabo beshya ibintu bya korali si ibyanjye sha. Niyo wampa amafaranga nsubiye muri korali, nayo nasubiramo. Urumva nyine njye ni kubera ko twakuze tujya gusenga, turirimba muri Sunday school. Urumva ko nyine ahantu hose twasajyaga twavuga turi muri korali. Noneho twageraga umukondigiteri ukaze sha, nta n'ubu umenya akiri kondigiteri, aririmba muri Just Melody, yitwa David. Ya shahu, iyo yavugaga ngo ririmba, nta mikino yagiraga. Abandi bashyiragamo n'imikino tukayaseka, ariko we yakubwira ngo uririmbe, Jesus Christ, umutima wahitaga umvamo. Kandi ntabwo yavugaga ngo we ntabwo uzi kuririmba, ngo ntabwo akuririmbisha. Wapi, mwese mwaririmbaga. Niyo hari igihe yaturirimbishaga ku buryo niyo waba utazi kuririmba wagenda ubimenya gake gake. Yambwira ngo haguruka, ngo Daisy, ngo haguruka uririmbe, Mana we! Ukumva Satani agahita Nkumva azamuka. Oya, ntabwo Satani, Dayimoni oya, w'ubwoba. oya. Dayimoni w'ubwoba. Ntabwo ari Satani w'ubwoba. Nahitaga numva mpfuye mu mutima ndamwe nkahaguruka. Ubwo yari Wabaga kuririmbisha. ufite ubwoba? Hmm? Wabaga ufite ubwoba? Ubu ntabwo ari ubwo nyine sinzi kuririmba, nabaga ngiye gusaba nyine abantu bazi Nyine kuririmba bagiye wabaga ufite guseka. ubwoba. Ni ubwoba se bw'iki, ko abantu twabaga turi kumwe ntabatinyaga? Nese kuki watinyaga abantu baguseka? Abantu bose niko bazi kuririmba. Ntabwo ye, ngaho nyumvira, abenshi babaga bazi kuririmba. Hanyuma se? Urumva? Noneho nkahaguruka ngo ngiye kuririmba, ariko ku mutima we ati: "Mama, abantu bose bari hano bazi kuririmba." Abenshi babaga bazi Kuki kuririmba. utigiriraga icyizere? Nanjye ngatangira. Jado, niyo wagira Umva ute, nkubwire, sinasubira muri dayimoni wo korali kwisuzugura. mu rusengero. Dayimoni wo Nzajya nkora ibindi kwisuzugura. byose. Sha, ibi nzajya Dayimoni wo kwisuzugura. Kanyumvira. Kuki Njye wisuzugura? nzaririmba ku giti cyanjye kandi Hari reka indirimbo mbabwire. ivuga ngo kuki mutamenya agaciro Oya, kanyu? yo ako kuki ibintu byose bigira intambara rata muri Hata warumva atari dayimoni wo kwisuzugura, kameramani? Kandi ubu nagenda. Ujya he? Nyine icyo nari ndi kubabwira, nubwo byagendaga gutyo, hari igihe umuntu aba yumva atazi kuririmba, ariko njyewe nzavamo umuririmbyi kandi munyitege, nzaririmba, nzajya ngenda njyewe kandi Ugiye umuproducer gukompeta nande? Nzajya ngenda kwa Santana, mubwira ati: "Santana rero, mfite indirimbo." Santa, Santa, wumvishe ko hari umuntu wakuze. Mfite indirimbo ndashaka ko uyikora kandi uyikore neza, si bizagaragare ko ntazi kuririmba. Kandi kuririmba cyane niko kuririmba bigenda biza. Ndabyemera, ahubwo urumva uzaba umuririmbyi, sibyo? Cyangwa se uzaba umuhanzi. Wumva wakorana nande? Nawe. Njye ko tuzajya tuzikorana buri munsi. Nyine njye ibintu byo kuvuga ngo gukorana na kana kanga amakuru. Hari igihe ukunda umuntu ukavuga ati dukoranye collab yabirimo amavuta. Ndabara hari inkunda ariko nta collab yabo mba numva nyine nshaka cyane. Nyine collab iyo biri ngombwa ibaho. Iyo byikoze ariko njye nta muntu najya gushaka. Nyine byikoze wumva ukorana nande byikoze. Kandi nubwo abantu benshi banze bazi ngo sinzi kuririmba ariko nzaririmba dore aho mbyicariye aha. Aya wikwepye ikibazo byikoze. Aho bivuze nicaye aha ngaha. Byikoze waririmbana nande? Nta numwe be. Imana niyo yabikora niyo imuzi niyo naririmba nanjye nindera sha uwo ari we wese upfa kuba twakora indirimbo nyine irimo amavuta imeze neza irimo umwuka w'Imana, irimo umwuka w'Imana. Aho ubundi kuvuga ngo kanaka ngo ndamukunda ngo twakora, niyo wakorana n'umuntu uririmbye bwa mbere niyo yaba ari ariko iyo ndirimbo irimo amavuta irimo umwuka w'Imana sha abakozi bigenda neza. Abakozi b'Imana baririmba neza barahari benshi nkunda. Kandi nta cameraman ni umuhanzi nawe. Cameraman bishoboye uri umuhanzira. Okay, sawa. Manisha aho kunjya numva ko ari nanuza na petite sœur wawe akanyumvira. Yigeze kubwira ko ibintu by'ubuhanzi bikunda cyangwa yakubwiye ko akunda kuririmba muri korali. Uriya no simbizi nyine ariko none se umuntu abonye uko akora indirimbo ntabwo yayikora. Simbizi niba abyifuza. Yari yakubwiye ko abikunda se? Numvisha nyine aririmba ndavuga ati banza turirimbe hano. Baririmbire iyihe? Iyo wari uvuze mu kanwa. Ntabwo ndi kwibuka neza. Harya ni iyihe ya Zikama? Kare mu gitondo. Kare mu museke bajyanye ibihumura igo binjira harya iyi. Nanjye ntabwo ndi kwibuka neza gusa niyo ngiyo. Ni kuki mushakira umuzima mu bapfuye? Kandi ikiriyo ikintu cyishe wita ubyumva. Natababeshye ratanze nkunda kuririmba ariko pe ibintu bya iyo umuntu aririmbye cyakoze ndakotoye sorry. Iyo umuntu aririmbye soprano ndabyumva, iyo aririmbye tenoro ndabyumva, iyo aririmbye alto ndabyumva, ariko njyewe kereka iyo ndi kugendera ku bandi ibyo ndabishobora. Niyo aririmbye bass urabyumva. Ariko nawe ntabwo urabimenya neza kuririmbira mu majwi. Njyewe se ko ndirimba neza. Ariko hari igihe tuzaririmba. Urumva Imana yaradutoranyije. Imana yadusize amavuta, Imana yadushyizemo ibibitsanyo. Icyo bitangira gutera abantu ubwoba. Ntabwo kubatera ubwoba. None kuvuga ko Imana yatushyizemo ibibitsanyo. Reka mbabwire mwa bantu mwe. Njyewe usibye ko kuririmba si ibintu byanjye ariko Imana yo ndabizi ko. Oya kuririmba baravuga ngo iyo umuntu avuga no kuririmba aba yaririmba. Ariko uri umuntu utazi kuririmba arabishobora icyo nzi. N'umuntu utazi kuririmba iyo asohoye indirimbo icyo ni igituntu. Sara abantu rero tujya wumva ngo kera akiririmba muri korali ngiye hari abantu niyizi neza urumva batari bazi kuririmba ariko kubera kubana cyane n'abantu baririmba mu mabande basigaye baririmba ndabazi pe ndabazi. Ni benshi pe. Benshi Ben na Chance baramfasha. Ben na Chance baramfasha kuko bari indirimbo ibikuraje. Ubwo bishatse kuvuga indirimbo iri kugufasha ya Ben na Chance ni Zaburi. Zaburi ndirimba si ya Dawidi. Yego. Ese ko uharandaze kandi okay undi ndimindera. Ende? Oya. Wimvugira reka. Genda baza aho nkunda witagira kumwe. Undi nkunda Vestine na Dorcas bagira uturirimbo twiza. Iriba. Bagira indirimbo nziza zirimo amavuta. None se ubwo ni Vestine na Dorcas? Vestine na Dorcas. Bo bagira indirimbo zirimo amavuta. Ubwo bagiye kuvuga Ubwo se Papi ubwo urumva Clever na urumva Dorcas. Atari ntuza, atari Irene? Ntabwo nkunda Irene, nkunda indirimbo za Vestine na None se Dorcas. Irene si uzandika? Nyine ibyo Urumva I ko don't Irene ariwe care. uri mu mwuka. None se uzi gute ko Ben na Chance aribo bandika? Wenda reka nuko Oya, nibo abantu benshi biyandikira. barabizi ko aribo biyandikira. Ariko se Oya, turabizi njyewe neza. wimbwira Mva iby'abandika. nkubwire nyine, mva Mana nkubwire, yanjye. sibyo? Vestine na Dorcas, duhere kuri iriya y'iriba, sibyo? Ni Irene n'uwo bita nimba ari Mutabazi. Ndabizi kuki ntavuze Niyo Bosco, ko nawe yabandikiye? Kuki atari we Urumva nyine mvuze? niwe Njye si bo niwe baba mvuze. bafite Njye umwuka. nkunda Vestine na Dorcas, nibo baririmba ijwi ryiza rikanjyana mu mwuka. Bariya nta majwi yabo nzi mu ndirimbo. Amajwi niyo akujyana mu mwuka? Amajwi Niyo akujyana mu n'amagambo. mwuka? Amajwi n'amagambo. Cyangwa umwuka niwo ukujyana Sebe mu waretse mwuka? Waretse kumburanya cyangwa nkigendera. Cameraman, amajwi ajyana mu mwuka cyangwa umwuka niwo ujyana mu mwuka? Umwuka niwo ujyana mu None se ubundi amajwi akujyana mu mwuka? Ngatubireke. Okay, undi. N'amajwi arimo ariko. Undi. Amajwi cyane cyane. Namwumvishe umuntu. Byose biruzuzanya. Okay. Ngaha. Kandi Ndeka. wundi? Ndeka nawe vuga ba Uvuze babiri gusa. Nyine None se ukunda vuga ba babiri? Ni benshi cyane Nanjye ubwo ngiye rwose. kuvuga babiri. Ntacyo, njyewe ni benshi hafi ya bose. Njyewe gospel nkunda Meddy. Uri kumva? Undi ni Zikama Trésor. Bonyine. So uvuze babiri, nanjye ni abo babiri nyine nkubwira. Sha, njye ntakubeshye pe, nta nubwo Vestina na Dorcas, njye Vestina na Dorcas cyane indirimbo zabo zirandyohera, sibyo? Oya, ariko Hari ibihe ni nyine byiza. uzumvamo zikagusubizamo imbaraga. Izindi ndirimbo nkunda, wenda reka ndeke kuvuga ngo nkunda runaka. Abo bantu ubundi, abantu nkunda nkanabakundira ibyabo byose ni Ben na Chance. Ben na Chance. Abandi ndabakunda, Ubwo rero ariko cyane cyane bishatse kuvuga ngo Imana nibikora uzakora na Ben na Chance? No, ntabwo ari cyo mvuze. Uzaba barashaje. Oya, mvuye nawe ubu urumva Umwuka ngewe Imana urasaza se? izajya kunkoresha kuririmba, Umwuka urasaza? izajya kunkoresha haciyemo imyaka ba Ben barashaje. Oya, ariko Oya, umwuka icyo gihe cyaba ari ntusaza. kera rwose, nanjye nawe narashaje. Umwuka nta nubwo usaza. Ahubwo nyine Ben na Chance bo ndabakunda ibyabo byose, nkunda ukuntu baba bimereye, nkunda ibikuraje bagera kuri stage niyo bari kuramisha no kuramisha no guhimbarisha. Cyane cyane nkunda iyo baramishije mu rusengero, iyo Chance yaramishije cya Ben cyane cyane ndabikunda, n'ukuntu baba bameze muri live concert zabo, kwa kundi basohora indirimbo baba baririmba njye bari live, ndabikunda, sibyo? Ariko abandi yego, Oya, n'abandi ndabakunda. Nyine se turabakunda. Ndabakunda, ariko cyane cyane ibihangano byabo, ibihangano cyane cyane Annette Murava, nkunda ibihangano bye. Niho nkiri ndabikunda, Ndakwibutse ndayikunda. Naje kugushima. Naje kugushima ndayikunda cyane cyane. Izo ndirimbo uko zikurikirana ndazikunda pe. Iriya Ndakwibutse iyo nyumvisha kenshi ndarira. Kubera icyo urira? Urabizi Kubera icyo urira? Ndabizi se. Umwuka aba yakuzuye. Iyo mpamvu nzayivuga kera, ariko akenshi iyo niya niho nyiri, iyo nyumvise ndarira, iyo ndi kuyiririmba cyangwa ndi kuyumva. Sinzi impamvu indirimbo za Annette Murava zindiza, ahubwo n'iriya ngarutse kugushima ishobora kubera nuko yo Naje ntakunda kuyumva. kugushima. Nuko yo ntakunda kuyumva, ariko nayo nza kuba nkunda kuyumva byakabaye ndizi. Ni indirimbo za Murava zirandiza. Okay, Shabe. Karame. Tuvuze iminota myinshi. Tuzagaruka. Cameraman, iminota ingahe? Myinshi cyane. Ah, ubwo iyo ni myinshi, ni ingahe? 14 yose. Ni myinshi da, kandi ntabwo nyashaka ko dukora ibintu birebire. Guys, mukomeze mujye mu Shana mwuka. Imbere irangije, njyewe reka nigendere. Yesu akomeze abavukiremo, abazukiremo. Ni kuki? Turi kwibuka nyine ibihe yaciyemo ku bwacu, nubwo umunsi warangiye, Turasaza ariko tubaririmbira. Turacyahari. Sorry. Guys, Yesu aracyari ku ngoma, yarazutse, ni muzima rero. Umushaka wese amusanganire, nawe ateze amaboko aramuruhura. Guys, bye. Tubaririmbire nyine tubone kubasezera. Imva ye irarangaye, imva y'umwami, imva ye irarangaye, aye ntabwo akiri mu mva yarazutse, imva ye irarangaye. Bye guys. Imva y'umwami, imva ye irarangaye, imva ye irarangaye, imva ya Yesu, imva ye irarangaye. Yesu we, umwuka urashize. Irarangaye. Guys, bye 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 bye. Kameramani nawe ntabwo ashaka.